kwa niwa jewa ya uja wakura chingirizo mwa agachi waka chingirizo koko kwa richi kukui chingiri maa inga nani siri agetewa uju chingirizo za wera kwa uya mbanyawa ni chingiri mwara maa inga zasa ali ya mashasha ali ya mashasha nukwiri inda maa sure ngo maa akatenda na mwumu musurunga na nao uja wakura shabia mwumu musurunga na kuri inda mwara kuri I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
bagira nyine utuntu kaka kugira gato ya kaba kari mu ishashi kari mu ishashi kameze ukuntu nyine ako kantu nyine kajya kumera nk'akantu k'agaparasitike urabona umuntu ari umusazi wose ntabwo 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 Nzagura amakarito none nange njye nirinda none nange ibyo byishimo mbibona.